Iriho ihembe. Ni amahoro. Ko wagira ngo ntimumeze neza se? Ntabwo meze neza. Eh, Urabaza ibyo ureba, urabaza amenyo y'inkoko, ureba umunwa. None se urabona narwaye? Narwaye, nararembye, naheze ahangaha. Oh, mwihangane. Mwagiye kwa muganga se? Nagiye, nanyweye ibiti by'ibinyarwanda. Oya, biba byiza mugiye kwa muganga. Ntaho ngiye, nta ntisingiye kurusha iminsi. Oya, buriya ntibabura akantu bongeraho. Ntabyo babona, izabukuru ziba zirimo, izabukuru ziba zirimo. Ese buriya bagiye babona utunini tugabanya ububabare. Umeze mute se bwebwe buri aho? Ah, ni amahoro, turashima Imana. Ko mutugendereye se, murabarura, murandika, ko mba mbona ari byo birirwa bagenda Oya, babyutsa ngo barabarura, nawe urabarura? Oya, ntabwo mbarura, ndi umushitsi ubagendereye nubwo mutanze. Ndabona nta bintu ukikiye, mba mbona bacigatiye ibintu. Barabarura. Ese baracyabaruye inaha ntimwatuye? Simbizi, dore ejo bundi bari aha bambyutsa pasikariwe. Yewe, nari mbonye ntakumenya. Eh, banyita Mike. Nigeze ko bakwita? Mike. Make maye. Ubu se banyita Cyusa. Wenda nibyo wafata. Ko bakwita Cyusi? Cyusa. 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 Ye. Yego. Yego, Cyusa we. Nayinje nka hano mbagendereye, ariko nashaka uwo bita Mutesi. Bari bambwiye ko ari aha. Bari bakubwiye? Mutesi. Oh Yesu we, Mutesi se? Yego, ubwo se umuntu ukubwiye ngo Mutesi arahari? Oya, bimbwiye se hano ko ari mu rugo iwabo, uri mama we, nabyo nabimenye. Mbona no gutanyibuka nawe za kera n'ibintu by'amashanyarazi, ariko twakoranye n'abana nyine burungana hano mbaha akazi, ariko ntabwo bo banyibuka, ntabwo nakunze kubasura cyane. Ko mwagize mute? Ese biko utaza gusura umugeni? Byarambabaje. Ibiki? Huh? Ngo byaratubabaje. Ahubwo simero kumbwira ngo uri umuhanzi. Yewe, ziriya zari imvugo z'abakobwa. Narabibonaga ko wahanzweho. Narabibonaga kabisa. Eko mana yanjye. Ewe. Nawe wabonye nzamagabo ushaka. None ndakwasa. Umugabo udashobora no guhahira umugore arayura. Impamvu zo gukora uko iyo umuntu atwite aba afite ibitotsi. Wese utwita. Claude se, Claude atera inda. Claude ntabwo atera inda. Atera amacumu se. Uriya umuntu, umugore, umugabo udahase yatera inda umugore. Amahisi. Nyine ahubwo se sinabikubwiye. Ariko uzicuza. Uzicuza. Bibiri ikima. Uzicuza. Nicuza ko ntagushatse wowe. Mama yarambwiye agiye kumpa ya nzu. Iriya nzu yo mu rugo. Natwe dufite inzu nk'umu. Buriya tubakorodera haguze. Cya gikoni mukodesha cyangwa ngo simbizi. Yeee. Erega icya mbere ni urugo. Mbega. Ase buriya amaguru narara hanze. Cyakora mubayeho nabi. Mubayeho nabi, ntabwo nabiguhisha, mubayeho nabi, abantu barara. Ejo bundi nanyuzeho mbona udukweto turi hanze, iyo nshaka mbona twa dukweto nkuko ari mubaye muryamye. Mbega inzu. Ntibaba we. Ntago hariho wabonye bi. Twebwe turaryama n'inkweto zikajya mu nzu. Yeee. Mbese ubundi wabaye umuzamu wacu ushinzwe. Yebaba we. Cyakora uretse kuba wenda murara musenze, naho ubundi birutwa no kurara hanze. Uziko jya murara muri cya kiraro cyacu. Yebaba washatse umugabo mva ko bavuga. Ntabwo uri umugore, uzanyereka agapipi kawe ndebe ko utari umugore. Kubera iki se ubivuze? Kuko amagambo ugira ntabwo ari ay'abantu b'abahungu. Ako ubu njye ndavuga. Ubu ngubu abantu bose barambeshyira ngo ndavuga, uretse Unyibwirira ngo wari ngo nuko ntakwibuka. Ni ukuri utanyibuka, nta wundi nahoze aha ngaha nko mu myaka nk'ine ishira itanu. Ubwo se imyaka 5 ngo wari umwana, ubwo se iyo myaka 5? Ntabwo navuze ko nari umwana, ahubwo natanga akazi ku bano bana bakiri bato. Yeee. Buriya urubyiruko rwa hano bose baranzi, turaziranye. Bazi ngo uri byusa, ni byuswa niba ari byuswa. Ni Cyusa, ni njye naje gushaka Mutesi. Ntabyo nishoboreye gusubiramo, ndani Byusa ntabwo Mutesi se ko nta n'ukibaha, byibura nari kumubwira ngo Byuswa yaje. Oya, nayo nje kumushaka, barambwiye ko anyuze aha ubwo. Ese ukubwiye ko anyuze aha ninde? Gusa amakuru ntagenda. N'aha bagira umuntu. Amakuru aragenda. Ahubwo se ntabwo namushaka yiga uriya mwana ni uwanjye, ngibyo tuganira. Gusa umwana we arakomeye. Rushya nze nkwegere neza mbyumve neza. Ni ukwihangana. Ngo iki? Uvuze ngo iki? Nyine nashakaga Mutesi ubutumwa bukomeye mufitiye. None se nubwo bimvumvura bimvuga mu mutwe, ariko reka ntege amatwi numve. Wari uvuzemo ngo ibintu by'umwana. Buriya n'igihe twabyaranye namushaka, none namuza akomeje kunkwepa, kandi nayo mfite ubutumwa nk'umuntu nyine ufitiye umwana. None se wamubyusa we, niba ari Byusa wa mwana we, urimo urarota, urimo uravuga ibintu by'ukuri? Uyu ndi kuvuga ukuri. Uramfatirana n'uburwayi ngo bimeze gute? Ibintu by'umwana ubizanyemo? Ahubwo se umwana sindanamubona, yaba ari aha ngo murebe? None se nyine kutaramubona urimo uravuga ngo umwana ngo ni uwawe? Yego. None se uwo mwana utari uwawe, abaguhaye amakuru bayaguhaye bate? Bimbwire neza. Oroshya abaguhaye amakuru, oroshya n'ibyandyaga mu mutwe. Ngo baguhaye amakuru bayaguhaye bate? Mbwira neza. Nabwiye ko nahoze inaha nkorera inaha, twaje kuba inshuti na Mutesi. Yego, nk'abantu twaye muri iriya myaka. Biraba niko gusubira mu mujyi nta kintu yigeze ambwira, ariko ngarutse inaha menya amakuru ko afitiye umwana ngendeye ku gihe. None se kuri mugenda ubica inkera mu cyamo, ukata ahangaha epfiye ku Kanjongo, wongera ugaruka ku gasozi karuguriye ngo biraba? Mbwira neza ungerere ku buryo uwo mwana ngo ari uwawe, hanyuma mbyumve neza. Ngo umwana n'uwanjye, umwana Mutesi afite n'uwanjye. Nyine n'uwawe gute? Nibyo nshaka kumenya. Sinari gusobanura gute umuntu agira umwana bigenze bite? Icyo nshaka kumenya, urimo uravuga ngo nuko ngo biraba, biba bite? Biba bihereye hehe? Sinzi n'ibindi, ariko si ibi byo ndabivuzane. Biba bihereye hehe? Uwo mwana yabaye uwawe ate? Vuga wajya uri umugoroba wicaye yikese nk'imbetezi. Numvise reka ngende njye kuryama ndarushye. Ese rata ntabwo ujya wicara ukicuza ko utaranshatse? Mu izina rya Yesu ndanezerewe, urugo rwanjye rurimo amahoro, rurimo urukundo, ni byiza. Shabi Imana izaguha umugore nawe umeze nk'inzanga nkawe. Njyewe mbona umuntu twari buhuze ari wowe, nuko wananiye. Ariko sinshaka nari kujya mufata gukubita, nari kujya mucira inkoni nk'umwana. Uzi ikintu kimbabaza? Ni ukuntu ugiye kwicwa n'inzara kare mu rugo ibijye tuyimena. Nicyo cyonyine, naho ibindi byose ntacyo byari bibe bimbwiye, ariko kubera ngukunda iyo mbonye ukuntu uri kwayora rwose nkugirira impuhwe. Ese ubwo wajya uza mu rugo saa sita ukarya, sibyo? Mba meze neza bi, nuko nyine nubwo twita ari ukuntu uhurwamo. Mpamvu narahuzwe muri mucaka umugabo wanjye wenyine, ariko nta kibazo. Ese ubundi hako tujye tuvugisha ukuri, Claude ubundi yahaye amafaranga yakuye? Claude turirwa ahantu hose, nanjye ntabwo njya mbona amafaranga yo guhaha, uretse ko mba mfite mama ari budutekere. None Claude ko twirirwa nta mafaranga yo kugutunga yakura. Ko tugira ibisambu byinshi, nkatemamo igitoki nkaza tugateka ibijumba, mbese mama se aba ahari aba yabikoze byose, ko yari amaze iminsi arwaye, ariko nta kindi kibazo aba afite. None se ubu wowe rata ntabwo wagira ngaho wongere umuhobereho gato, n'uze guhobera ku bagore ukuntu biba bimeze. Abagore se urabona binyanditseho? Umugore se byanditse, wajya gushaka uwawe akaba ari uhobera. Uko bigenda nyine umuntu ngo agire umwana, nkaho uyu muhungu n'umukobwa bahuye babyara se iyo ari bazima. None se wamuteye inda? Nicyo nshaka kumenya. Uyimuterera hehe se ko ugira utyo ugosora uko byora udashaka kuvuga uko byagenze? Umwana yarahanutse araza yitura muri Mutesi, wamutereye inda hehe? Kandi byo nkubaza nkaba numva udashaka no kubivuga. Nyine namuteye inda inahagiye na nyingo. Uyimuterera hehe? Niho ndi kukubaza, uyimuterera ko noneho ibibazo bigiye kuvuka. Uyimuterera hehe? Uwo waguhaye amakuru ngo Mutesi ngo aciye aha, yo gaca munsi y'irimbi. Mutesi aciye aha, yari yamubonye. Mutesi yavuye aha imyaka ibaye 5. None uje kubaza ngo umwana ni uwawe. Nabikomeye. Urajya hehe? Urajya hehe? Ngo umwana ni uwawe? Wasize mwenda, wasize igaragara, wasize abyaye, wasize Nyine mama nasize itaragaragara nyine. Nta nibyo narinzi wenda kwirimo. None se kutari uzi ko irimo nyine uje kwishyuza ibiki aha ngaha? Hari uwo wasize ubwenge azakurerera iyo nda? Hari uwo wasize ubwenge azagucungira iyo nda wamuteye? Njyewe wasize ubimbwiye, genda kuza kuvuje ngo waje ngo uce aha ngaha ngo utange akazi. Ko nyine mwari kunyumva ntimumutaze mukaba. Bari kukumva se ko ari wowe urimo uvuga amafuti ngo Mutesi ngo byarabaye, ntuvuga ati wa mubyeyi we nakoze amakosa mbonana n'umwana wawe mutera inda, Mutesi yatwitiye aha ndakubita, naho yagiye namuciye umugongo, namuciye no muri uru rugo imyaka ibaye 5, none ngo uje kubaza ngo umwana aha ngaha. Ni umwana, ni icyana, ni iki? Uyu mwana wese ni umwana. Nta mwana umurimo, va aho ngaho ntunantere n'umutwe, n'ubundi n'umutwe urimo uranyiriruta nawongera. Haguruka unagende, haguruka ugende. Umwana, nta mwana umurimo. Icyo cyana Mutesi barakubise, Mutesi nacanye inkwi ndamutwika, Mutesi namutwikishije ibishuguri ananirwa kumbwira icyo kisyamete cyasumbije. Va aha ngaha, va aha ngaha, va aha ngaha kavura, va aha ngaha. None nguje kubaza abana, va aha ngaha. Cyagira umutima mubi nka kera. Reka barazanye izo njajwa twese ngo ni imboko zingana nka kirida. Kumba urya rimwe ku munsi ni nako umutima wawe ugenda ubamo. Namaze hangayitswa n'ibyawe, uhangayitswe na nyoko, uhangayitswe n'izo sambu z'iwanyu n'iriya nka y'iwanyu. Njye ntukajya umangayikira, ntacyo mpfana nawe. Ngaho basi. Nubone ndi kugusekera ngo ugire ngo ntukajya umenyera. Ndi umugore ukaba umusore, kunyumva wabonye? Basi nyine mama nimugoroba nidukama ndakuzana ku mata. Nta mata yawe nkeneye, ntuyazana ndayakuko amata batayabogora ku muntu. None se ko n'ubundi mbona yego nanjye ntabwo mbyibushye, ariko se sirumvishe ngo umuntu agashatse umugore ngo ari umugore ngo arabyibuha. Aho se mbyibushye ni iki? Mwese ko muri ibicucu, ubundi abantu bose sinzi n'ukuntu muba mumeze. Umugore ni ukubyibuha. Aha, umugore ni ukuba yubatse. Nibyo nakubwiraga. Iyo ushatse urugo rwiza umugore arabyibuha. Iyo ushatse urugo rubi umugore aragenda akamera nka skeleton. Urabona nasa neza ariko nonsokoje. Ibaba we. Yeah. Urumva nama ngo kubikura amahano nkuhombe. Reba uriya kagabo kanjye. Ngwino. Bite? Waba wagiye kunyonga? Ndateka iki? Oya ubwo uri umugabo wanjye uracyari umunyonzi. Ibiryo wazanye biri. Vaya hano. Ntabwo njye nashatse umugabo w'inganzo. Twatinga nkaho uri umugabo wanjye. Vaya hano. Ibiryo wazanye biri. None se mute? Ko mvuga mukangira ifundo igira ibivuzo ngo ndi umunyamahane, ngo ndi iki, ngo ndakwanga, ngo ni ibiki, ikintu nguhamagariye. Nahereye iyo nda nkiyibona uri kumbwira ngo nturye amashu nturye ibishyimbo, ntahura kutwita, ndarutanga ko uyu musozi naragutwitse, naragukubise, narakuvunaguye, nkubaza uwaguteye inda ngo reka data, kugeza na n'izi saha warenze ubyara urwo ruhete rwawe nura, dore aho ngeze aha, dore ko rungana. Umuhungu waje aha ngaha aca ibiti n'amabuye ngo niba ngo yitwa Byuswa, niba ari Byuswa, niba ari Byuswa, ngo aje kubaza umwana ngo aha ngaha bimpe neza. Niwe waguteye inda, niwe se wa kiriya kinagazi ngo yitwa Byusa, ngo yahoze ngo niba ngo atanga ngo akazi k'amashanyarazi, niba ngo ari ibiki, nayo nirwariye umutwe wenda gusatukamo karindwi. Nyine ma uriya muhungu twabaye inshuti turaganira gutyo, cyagiye igihe nakoragayo ariko Ntago umwana, ntago Kera ari uwe pe, hari aho nyine yarabeshye. Ubwo rero ntago Yego koma. Yaraje araza ararongotana ngo imyaka 5 yose yari ishize, araza aza kubaza urwo rwavumba aha ngaha. Mama, uzi ko umwana amaze gukura, wajya ureka kuvuga ayo magambo. Nyine uriya mwana ni uwande? Ni umwana se? Imbere yawe ni umwana, ariko njyewe imbere yanjye ni ikinagasi kitandatu. Ahubwo ubundi uriya mwana ni uwande? Ni uwuriya mugabo wakujyanye? Ni uw'iki cyaje kumwishyuza aha ngaha? Uriya mwana ni uwanjye nyine njyenyine. Ni igihanuka se? Ntabwo agira aho yavutse. Ni uwanjye na Rugamba. Aho kuriya njyewe biriya byose ari kwivugisha, njyewe ntabwo umwana ari uwe pe. Nanjye ubwanjye ahubwo birancanga kubona ukuntu mwese ibaze ma nawe shyira mu gaciro, nawe kuba mufite umwana akamara imyaka yose ataraza kureba umwana we koko. Muzajya mukora ibintu mugira ngo ntibizamenyekana, n'uwendeye nyina mu nyanga yaramenyekanye. Amakuru mfite asa ko numva n'ubundi n'uwo muri kumwe ari intambara nka ya yindi y'ibishwa mwe. Nyine ntazibana zidakomanya amahembe, ariko birashira. Kandi numva nakubwira ngo jyana icyo gihete ngo si iki. Umugabo sembezi ni akazi kawe. Akunda umwana wenda, ikibazo cyabaye n'uriya mugabo nyine waje avuga ngo arashaka umwana we, ariko nyine ukize mfite umugabo nkunda kandi unyumva, azagenda abyumva gake gake. Rega ntabwo uriya musore uriya mwana ari uwe pe, iyo aza kuba ari wenda nawe ubyemere nkabasaba imbabazi. Simbizi, dore mbyumva aha ngaha yongeye kwiyahirira utwatsi tw'inka, mbyumva hepfo aha ngaha abahisi n'abagenzi bose babivuga ngo uwo mugabo akomereye nabi, ngo icyo gihete si iki. Sinumvaga bavuga ngo niba ngo hari ibyumba babajyanamo ngo hepfo ku kabari hepfo ntabwo bari ngo uwo mugabo ngo yaravuze ngo icyo kintagazi cyanyu ngo azakijyana ngo muri ibyo byuma ngo arebe ko ari iki, utazakishorera ukinzanira aha ngaha. Nanirwa kuvuga aho cyavutse. Ni gute umuntu aza imyaka 5 akararongotana ngo naha harahindutse ngo suku ngo aje kubaza ngo umwana aha ngaha. Nyine nawe shyira mu gaciro. Ntujye kunshinga utazajye yirahira batazakikwirukana ukakinzanira ngo ngiye. Ugiye ntanakwakiriye. Ntabyo nyakiriza, banza uvugaho urwo rumende waruvanye rujye gushwanirwaho n'abagabo babiri. Ubundi se gisa nande? Umwana mwajya umwita umwana amazina cyane tuba nta mwana umurimo. Umwana asa n'agatenge wanzaniye, umwana asa nta mwana n'akana inzara. Mbwira ibyo umbwira nigendere ujye kwiyahirira utwatsi twiwe. Ntuzanire agasharasi cyangwa ntako nshaka kareka, ni udufaranga se unzaniye. Abandi babyeyi barabyaye babambitse ingori, barabyaye baraheka, nawe ngo heka mbese ibyo bishara byawe bireke nakagwa se mpereza niba hari agafaranga uzanye. Oya, nari ngiye kuzana mu nzu twari turufite. Hehe, ntarwo nshaka rureke, henga ntabwira uwo mugabo wawe ko nageze aho. Bamugira umunwa wabananiye. Ariko nka buriya iyo waje mu rugo rwanjye ukabwira umugabo wanjye ibintu nka biriya, uba wumva koko nta soni ufite? Ko nta soni wawe kugira. Mbese uratekereza mbese tutabeshanye, umwana si uwanjye, mbwiza ukuri, ntunyure ku ruhande, ntunyure epfo, ntunyure ruguru. Turi kuvugana nk'abantu bakuze. Umwana ushingiye ku cyumva ko umwana ari uwawe? Icya mbere, amakuru ufite muri quartier arambwira yuko umwana ntabwo bazi. Wenda uramuzi, koze uramuzi. Icya kabiri, imyaka nkurikije imyaka bambwiye afite n'igihe naviriye n'igihe nzi nge nawe twabonaniye, hari ukuntu byenda gusa. Icya gatatu ni bogari nkase. Umva rero nkubwire Mike, ikintu cya mbere ugomba gushyira mu mutwe, nta mwana wawe mfite. Ikindi cya kabiri ugomba gushyira mu mutwe ukacyubaha ukacyubahiriza, uyu mutesi mwahuye cya gihe atandukanye n'uyu nguyu hano. Ndi umugore kandi kandi mfite umugabo nkunda unkunda. Icyo ni ikindi. Ikindi, urugo rwanjye ndakwiyamye, ndakwiyamirije. Ku mugabo wanjye ndakwiyamye, ndakwiyamirije. Nzongera kubona wamuteye ibibazo nka biriya. Umwana ibaze, nta soni uje ubaza umwana boshye ko naguhamagaye ngo nkubwire ngo nuriyo umwana wawe we. Nyine basi, kuki iyi myaka yose utigeze umbwira? Erega njye n'uyu munsi, usibye nyine kuba ufite ishavu, urarakaye, yego ndabyumva kuba urakaye, ariko watuje ukambwira, ukampa ukuri, njye nkagenda numva. Ariko uratekereza kuba nicaye i Kigali, amaraso yanjye ari iriya ntiriri hagati mu ryinyo niyigaramire, tunga umwana wanjye ngo yabonye undi se? Uriya mwana ni uwanjye. Nk'uko nabikubwiye, ndabigusubiramo, umwana ntabwo ari uwawe. Ariko kugira ngo mbikosore neza, Ni uwande kugira ngo basi? ubyumve basi, sibyo? Ntabwo ese w'umwana kureba, icyo ni kimwe. Ahubwo ikintu gihari ni iki ngiki: mu byubahiro byawe, mbabarira ujye kure yanjye, ujye kure y'umwana wanjye n'umugabo wanjye. Unyubahire umugabo basi n'umwana. Naho ibyo ngibyo ngo byo kuba ngo umwana adafite se, ntaho bihuriye no kuba wowe waba ise w'umwana. Wemera ko urukundo rubaho? Okay, urukundo rubaho. Si ubu uratekereza navuye i Kigali nkaza atari urukundo rufite? Nyuma y'imyaka 4 si urwo rukundo rwari rwaragiye ku buryo uje kano kanya ari Wenda nari nyishaka. Ega, wamenye no kugira ngo Eva aze ku isi asange Adamu yari afite byose, nari nyishaka ibi byose. Uyu munsi nakujyana i Kigali nkagutuzayo, umwana akiga Green Hills, nkaguha buri kimwe ushaka. None se mukecuru, ugereye kuki? Ndaho. Ko cyagihe naje nsanga wararembye, nkagenda nanjye nkarwara, nkabura umwanya wo kugaruka ngo nze nkurebe. Ariko imyaka tumaranye, ntabwo mpora mbiyama kujya munyita mukecuru. Mujye mureba abandi mubyita mukecuru. Ngaho ihangane, ntituzabyongera. Ntabwo ndi mukecuru. Mujye murebamo mujya gukecuza cyangwa mukecuze ba nyogokuru wanyu, nabo barahari. None se ko ngira ngo twiganirire neza. Turaganira nyine, ariko ibyo bintu, umukecuru, yewe waramutse mukecuru. No, Byanga kubi. Ugeze ku kisi. Ndaho, ariko cyarusoka aho cyafashe. Ntabwo hahandi harakira. Ereka ryari ihembe, ariko sinari nabikubwiye. Ryari ihembe. Nari mbimenyereye. Dore rageze ntya, sinzi ukuntu nabonye kirekuye, ndakururuka hepfo aho ngaho. Ibi biti reba byose, buriya ni imiti, nuko ntabikubwira. Nuko nca igiti hepfo aho, ndaza ndavuguta amazi amwe ndayanywa, andi ndavuguta nsigaho. Sinamenye uburyo rigiye. Umuti wari usanzwe uwuzi? Ndabuzi. Buriya nta muntu wantega ihembe ngo rinyice, ariko ryaranshegeje. Ariko nanjye nabonaga ukuntu Oya, ryari ryo. cyagutuye hasi hariya kigutigisa, nkabona ko ari ihembe. Bajya bavuga ngo ihembe ngo niko rifata. Niko rifata. Ariko wari usanzwe imiti yaryo uriyi. Ndahego komanda, ariko ubona njyewe Ariko hari noroshye. n'undi muntu nari nabiganiriye, arambwira, amubwira uko umeze, arambwira ngo ririya ni ihembe. Nuko mbajije rero umuturanyi wa hano, arambwira ngo wabonye umuti. Reka, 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 reka. Ntamanutse hepfo aho ngaho, imiti se ko mba nyifitiye? Ariko n'ubu ndicara Ariko si bikanga. ubwenge. Dore cyafashe. Ntabwo Ubu nanjye aka kaboko ntasubiza inyuma gutya, ubu cyaba ari cyo. None se ko nivugira Nimba ubizi. njyewe ko mfatwa, ko mbizi? Ihembe se ryagufata ukicara uko ryihorera igerayo mbese? Ntabwo nabona imbaraga. Ibyo myuka mibi babohera, boherwa n'iminsi. Ayiwe shawe, nuko ngo byicwa no kutabimenya burya. Ko ni amashyari nk'ayo yose. Ubusa nkawe baguhora iki? Ngaho byonyine n'iyi nkiri aha ngaha irabarya. Erega ngo uri umukire. Muti inzu ikagenda ikaba inzobe, muti imyenda wambaye si wakongera kwambara, wakwambara ya myenda yose ushaka, twanayitumizaho Dubai. Tekereza. Nese wowe wambwiraga urukundo, harya ratuguze urukundo. Urukundo rusobanura ibyo ngibyo byose uri kumbwira. Umva rero njye nkubwire urukundo rwa nyarwo kuri njye. Urukundo rwa nyarwo rwe rwa rundi ruriya wabonye ibyo bakubwiye, rwuriya wankunze akankunda, ukankundira uwo mwana, atanavuga nk'ibyo uri kuvuga wowe nk'umwana wanjye, abizi ko umwana Nanjye atari uwe. namukunda nkagukunda nawe. Akankunda, akanyubaha, nkaba mukunda, ntacyo tugendeye, ntacyo Ntabwo dufite. gusuzugure basi. Okay, ntacyo, ntabwo wigeze unsuzugura. Okay. Noneho urukundo nimba rubaho mu bakene, ibaze noneho mu bakire bafite amafaranga. Rero ahubwo nimba uzi urukundo ukabona rwubaha, nyubahira basi urukundo nkunda umugabo wanjye. Si uwo mugabo udahari, ejo undi baba banamurashe. Ese undi umuteko mwiza wakundaga keya, uwo musirikare abasha kuguha keya? Ubwo se uzi ikintu utazi? Umuntu waguhaye inkuru ashobora kuba yakubwiye nabi. Umuntu aba yagiye, ntahaba. Ntabwo umugabo wanjye akiri mu kazi nk'uko wabikubwiye. Ndumva ko aya makuru yarwaye nabi. Wenda sindi bugusobanure impamvu atari mu kazi, ariko nari nubwo n'icyo gihe atahari nabaga byabaga binteye ishema kuba adahari, ariko ahari ku bw'igihugu. Rero rata ntagendeye ku byo bakubwiye n'iki, umugabo wanjye turi kumwe, tuzahorana, kandi njye n'umugabo wanjye n'umwana wanjye tunyuzwe na bike dufite. Rero ahubwo mbabarira, sibyo? Uti ko atabona umwana murabyarana wahetse koko naba umugabo mwiza wifuza. Mike, ntabwo uri umugabo nkeneye, kuko uwo nkeneye ndamufite kandi aranyuze. Ahubwo wowe wamfashije basi ukangira kure y'urugo, ndakwinginze basi. Kandi ibyo bitekerezo abantu bagushyizemo by'uko ngo umwana ari uwawe iki, ntabwo ibyo bintu ari byo pe. Uwabikubwiye nawe n'ubwo bwonko bwawe, umwana si uwawe. Genda wibereho utuje i Kigali, ushake uzahirwe, nanjye ndekere urugo rwanjye n'umugabo wanjye. Kumva natuje, ubuse watuza gute akara kawe, amaraso yawe ari Ariko Ntabwo siko uri wabishyizeho gusobanura ibintu. umwanzuro nyine, ikibazo cyawe uri gutuma uri kundakaza. Wabifatiye umwanzuro wagira ngo umwana ni uwawe iki Nyine koko? Kuki Umwana udasobanura ibintu? muhuye nyuma y'imyaka 4, uri kumva ngo umutima uri kukurya. Ikindi kumva amaraso arayanjye. Aragakirana imbavu. Nanjye numvise abantu bino bavuga ngo uri umukire cyane. Baragakira uko najye. Ese ngo ko wuzuye Baragakira. n'uriya Barakara mukire? uwo narushye, barakira uko nakize, dore aho rirengeye. Ese n'ubu nturamenya umuntu wateye inda Mutesi? Eh? Cyubwo ibyo uracyabibaza? Ibyo Bavuga uracyabibaza? ngo umusore wamuteye inda yaraje. Yaraje, barohoha bo kagwa muri Ubuse base. yaramujyanye? Tembizi, sinzi iyo bohoye, simba nshaka n'umuntu ubimbaza. Ngaho. Yaramujyanye se ni urugori banyambitse? Yaramujyanye se ni akenda banguriye? Ni igiki se ahubwo ubwo kintu kizima cyatuma mumbaza Mutesi? Ariko buriya mama, bajya bavuga ngo utarambiwe ihene ngo ibyara babiri. Buriya wazajya kubona ukabona urugori bararukwambika, Hehehehenga. ukabona rya kamba ry'ababyeyi. Bazaza Rya barukwambika. kamba ry'ababyeyi. Nujya kumbwira ngo ubwo se nawe ugiye kumbwira Bararunyambitse jyewe. N'urwa Mutesi bazaza barukwambika. Ariko Ubwo bana ugiye kumbwira ngo nintegereze. Barunyambika se uhari uri mama we? Nyine ubwo ugiye kumbwira ngo nintegereze ngo riza Mutesi. Tegereza, ubukwe buri hafi. Ariko ntegereze ko navutse bavuga ngo Yesu azaza, ngo dutegereze Yesu, nkaba nzanye imisatsi ibiri, Yesu ntaramubona, ibyo muba muvuga ngo Wese wagira ngo Yesu akanjye nawe nako umubone. genda he. Ariko icyo nzi ni uko ariko mubyeyi, icyo nzi ni uko baravuga ngo ntawuvumira itararenga. Tuganire ibindi bya Mutesi mwibindi. None se yaraje koko uwo mugabo? Ariko mugabo, uruhuri rw'abagabo, Mutesi ko yari afite uruhuri rw'abagabo. Boshye abanyakabwana ye, ubwo se ni uruhuri? Rwari Uwo uruhuri. wamujyanye se si umugabo? Rwari uruhuri nk'abanyina wabizuru, yewe rwa muntu. Yego. Urumva? Nyagasani. Nagiye kubona ejo bundi nirwariye, ni umusibe ejo, ni umusibe, mbona haje ikindi ngo kirayoboza, ngo aha ngo hari ngo Mutesi ngo yasize ngo amuteye inda, ngo none ngo yaraje kureba Ayewe, ariko wo kubanza Ubwo se abagabo namenya. Ari uruhuri ku mugani wawe ye. Wamenya iriya nda ari iyande? Wamenya ari indi wamuteye inda? Uwo se ko yaje kumuburana, uwo wamujyanye si umugabo? Simbizi iby'abakobwa. Umukobwa Namaze ubwo wawe kubyara arahiye. henga njya kwiryamira. Maze rero nanjye narinje kureba uko umeze, ndeba ko worohewe. Ariko rero n'igifu kirimo. Yego, reka mbanze ngende. Ese ndirirwa nguherekeza? Ubu se Ntabwo nguherekeza. Yewe, reka nigendere. Ngaho. Nzaza kukureba mu Yewe, ariko ntukajye uza umbaza iby'iriya mbwakare, ntabyo nkeneye kumva. Wenda bazamutanyure. Uwa amaraso ni ayawe. Ugira blague. Rero nimba ushaka amahoro, njye nyina w'umwana akubwisha ukuri ko umwana atari uwawe. Wenda ni kubw'inyungu zawe, wenda ntabwo nabimenya. Okay Mike, twubahane basi. Nta mwana nkufitiye, jya kure yanjye n'umugabo wanjye n'urugo rwanjye, ndakwinginze. Kandi ibyo mbikubwiye bwa nyuma mu cyubahiro cyawe. Yego. Biragoye. Kandi niba ari ibyo byari byakuye i Kigali, byaba byiza wisubiyeyo. Kuko wumva icyo waje kureba déjà ko nta gihari. Ndi ntiwamvanye i Kigali ndaza hano na ba ni wowe. Ntabwo mboneka rero, baramfashe. Mfite umugabo mwiza nkunda cyane, wambereye byose, ambera papa, ambera mama, ambera inshuti, ambera umugabo. Mfite umugabo mwiza nkunda pe. Umva utuje. Kandi nawe uri umusore mwiza ukiri muto, uzabona undi mukobwa nawe mwiza Si mukwiranye. mwiza wo kubaka nkawe, akaba umugore nkawe, akaba umugore nka Mutesi nzi. Reka ahubwo ubu munsi ntabwo wari sérieux. Kubona umukobwa ufite gahunda yo kubaka, byinshi ni ibihombo. Ubu se urakeka nateze i Kigali nuko ntababona? Ariko se wabona? Kubw'amahirwe uzamubona, kandi ndabizi ko bizakunda. Ikindi kandi, wakoze kubw'umwanya wawe. Nizere ko kuba nkusobanuriye utazongera guteza ibibazo umugabo wanjye umubwira ibyo ntazi numvise ambwira. Urakoze cyane, kandi byaba byiza usubiye i Kigali mayi, nimba ari byo byakoze. Kuko.